Reka ambasuze kandi nongere mbahe ikaze inshuti bakunzi bacu mudukurikira ku Ibendera TV umunsi ku munsi. Nizere ko aho muri hose mumerewe neza, ariko niba hari nawe bitari kugenda neza ano kwihangana. Turababwira ko mu gihugu cy'Ubuhinde umugore yarashinja umugabo we kumuharika injangwe. Turaza kurebera hamwe uko byifashe. Turababwira kandi ko pasiteri wishe umugore we yahanishijwe gufungwa imyaka 12. Ni ibintu bidasanzwe kandi bibabaje. Turaza kumenya ahangaha ibi byabereye hariho ni icyari kigenderewe. Turaza gusoza tubabwira kandi ko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika iyi leta yirashe ikeka ko ari ibyihebe yirashe. Ngizi inkuru tugiye gusangira muri aka kanya, gusa munyemerere mbere yo kuzinjiramo ku buryo burambuye mbanze mfate akanya gatoya mbashimire. Niba ujya ufata umwanya wawe waba muto cyangwa munini ugakurikira inkuru n'ibiganiro byo ku Ibendera TV, uri w'agaciro gakomeye kuri twe, turagushimira. Ariko tunazirikana amwe mwakoze subscribe ku Ibendera TV, mwarakoze cyane guhitamo neza. Turanibutsa ariko mwe mutarakora subscribe ku Ibendera TV kuyikora kugira ngo mureke gukomeza gucikanwa n'inkuru tubagezaho hano ku Ibendera TV umunsi ku munsi. Mu gusoza turaza kubaha nimero mushobora kunyuraho niba mwifuza gutambutsa igitekerezo ku Ibendera TV. Nitwa na Kreti Ntirushwa, aha ni ku Ibendera TV, ikaze. Pasiteri wo mu itorero rya Anglikani mu gihugu cya Uganda witwa David Sekibala yakatiwe gufungwa imyaka 12 muri gereza nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo kwica umugore we. Ni ibintu bibabaje kandi bidasanzwe. Urukiko rukuru rwa Luwero mu gihugu cya Uganda rwakatiye David Sekibala igihano cyo gufungwa imyaka 12 muri gereza arazira icyaha cyo kwica umugore we witwa Deborah Sekibala. Tariki 11 Ukuboza muri uyu mwaka 2024 David Sekibala yaburanye yemera icyaha ndetse asaba umuryango we imbabazi na sosiyete yose. Mu gihe cyo gusoma urubanza, umucamanza Harriet Wolayo yavuze ko yakatiwe gufungwa imyaka 12 muri gereza kubera ko yaburanye yemera icyaha kandi agaragaza ko abyicuza. Ubuhamya bwatanzwe ubushinjacyaha ndetse n'umutangabuhamya mu rukiko witwa Peace Bashabe buvuga ko abaturanyi b'uwo muryango wa David Sekibala abatunguwe no kumva iby'urwo rupfu rwa Deborah rwabereye mu rugo rwabo ahitwa Akavure muri Luwero. Umurambo we wasanzwe muri kimwe mu byumba by'inzu babagamo ufite ibikomere bigaragara ko watwitswe. Ikinyamakuru Daily Monitor cyo mu gihugu cya Uganda cyatangaje ko ku ntangiriro David Sekibala yavugaga ko umugore we yaturikanywe n'igisasu kikaba aricyo cyamwishe, ariko nyuma ahindura imvugo atangira kuvuga ko umugore we yitwikishije peteroli. Polisi ikihagera ije gukora iperereza yasanze muri iyo nzu harimo amaraso na peteroli. Ikindi kandi polisi yatangaje ko bigaragara ko yishwe anizwe mu ijosi kugeza umwuka uheze. Nyuma umurambo waje ngo gutwikishwa peteroli ariko ntiwashya ngo ushire. Bigaragara ko byakozwe mu rwego rwo gushaka guhisha ibimenyetso. Abana ba Sekibala bahawe umwanya wo kugira icyo bavuga mu rukiko. Umukuru muri bo yahise avuga ko bumva barababariye se ku byo yakoze kubera ko bakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza. Ibyo bikaba ari byo bituma bababariye umubyeyi wabo. Raporo y'itorero rya Anglikani rya Luwero zigaragaza ko mu gihe yakoraga ubwo bwicanyi atarakiri pasiteri muri iryo torero. Hari bamwe mu baturanyi bavuga ko David Sekibala yari yarashinze akabari iwe mu rugo atangira kujya asinda agahohotera n'umugore we.
Bamwe mu babanaga na Deborah mu ihuriro ry'abagore muri Anglican Mothers Union bavuga ko mu bihe bitandukanye Deborah yavuze ko umugabo amuhohotera cyane kubera ubusinzi. Bamwe bashaka kubafasha gukemura icyo kibazo ariko ntibyakunda. Raporo yo kwa muganga yagaragaje ko umurambo wa Deborah wari watwitswe nyuma y'uko apfuye kuko byagaragaye ko atishwe n'uwo muriro. Ikindi ngo nuko amagufa ye y'ijosi yari yavunitse, bigaragara ko yishwe anizwe nyuma umurambo ugatwikwa. Ni inkuru ibabaje cyane kandi iteye agahinda. Gusa reka tuyisubikira ahubwo tunyarukire mu zindi nkuru nazo twabateguriye hano ku Ibendera TV. Mu gihugu cy'Ubuhinde, urukiko rwitwa Karnataka rwakiriye ikirego cy'umugore ushinja umugabo we kuba akunda injangwe ye ndetse akayitaho kurusha uko amukunda, ndetse ko atamwitaho nk'uko yita kuri iyo njangwe. Umucamanza muri urwo rukiko Agaprasana yavuze ko nyuma yo gusoma neza ikirego yabonye ko umugore atarega umugabo kumukorera ihohoterwa cyangwa se ubundi bugome, ahubwo ko amurega kuba yita ku njangwe kurusha uko amwitaho. Ikindi kandi ngo agakunda iyo njangwe kurusha uko yita ku mugore we. Uwo mugore kandi yavuze ko iyo njangwe imaze kumushwaratura inzara kenshi umugabo areba ariko ntagire icyo yabikoraho. Umucamanza Agaprasana yagize ati ni ikirego cyerekeye ibibazo byo mu rugo hagati y'umugore n'umugabo babana. Umucamanza yongeyeho agira ati uko umugore ashatse kuvugana n'umugabo we kuri icyo kibazo bihita bibyara amahane n'intonganya hagati yabo bombi. Rero ikibazo si ubundi bugome umugabo yaba akorera umugore, ahubwo ni injangwe bivugwa ko umugabo ayikunda cyane kandi imaze gushaka kuruma umugore kenshi ubundi ikamushwaratura. Nyuma yo kumva icyo kirego kidasanzwe, urukiko rwategetse ko hakorwa iperereza ku byo umugabo ashinjwa. Umucamanza avuga ko imanza nk'izo zigenda ziyongera mu ziboneka mu butabera bw'Ubuhinde, zikaba zigomba gukurikiranwa, ubutabera bukaboneka ku bantu bose babukeneye. Ngayo nguko nubwo umugore ashinja umugabo we kumuharika iyi njangwe, ntaho bigaragara yuko uyu mugabo yaba aryamana n'injangwe. Gusa umugore ngo ntabwo yitabwaho, bikaba rero ari ikibazo cyatumye ahaguruka akerekeza iyo mu rukiko. Naho abacamanza rero, Amerika yo yarashe indege yayo y'intambara yita iy'ibyihebe. Ibi birasa no kwirasa ubwabo biyitiranya n'ibyihebe. Ingabo za Amerika zirwanira mu mazi zari mu nyanja itukura zahanuye indege y'igisirikare cy'igihugu cyabo yo mu bwoko bwa FA-18 zikanze ko ari ibyihebe by'Abahuti muri Yemeni. Iyi ndege yahanuwe mu ijoro rishyira kuri iki cyumweru mu bitero ingabo za Amerika zagabye ku gace ka Sana muri Yemeni, bikekwaho kuba ububiko bw'ibisasu by'abarwanyi b'Abahuti no kuhagira ibirindiro. Abapilote babiri bari muri iyo ndege babashije kurokoka, ariko umwe muri bo yasigaranye ibikomere bidakabije. Ni nyuma yuko hari ikindi gitero ingabo za Amerika zari zimaze iminota mike zitangaje ko cyagenze neza. Ingabo za Amerika zirwanira mu mazi n'izo mu kirere zimaze iminsi mu bikorwa by'umutekano mu nyanja itukura bigamije koroshya urujya n'uruza rw'ibicuruzwa muri iyi nyanja ku kigobe cya Adeni, aho inyeshyamba z'Abahuti zikunda gutegera. Russian Television yanditse ko aba basirikare bahora bavuga ko babashije guhanura ibisasu n'indege z'Abahuti. FA-18 ikaba indege ya mbere ya Amerika itwarwa n'abapilote irashwe kuva ibi bikorwa bitangiye. Ngayo nguko, reka tugane ku musozo w'izi nkuru twagarukagaho muri aka kanya. Turabashimira cyane mwe mubana natwe umunsi ku munsi mu nkuru n'ibiganiro bitandukanye.
turabasaba inkunga yo gukora subscribe kuri channel yacu Ibendera TV, hanyuma ariko mukanadufasha gusangiza izi nkuru inshuti zanyu zitandukanye kugira ngo amakuru agere kuri bose mu byiciro byose. Niba wifuza gutanga igitekerezo cyawe ku Ibendera TV, ushobora kunyura kuri nimero ya telefone ikurikira: akamenyetso ko guteranya 250 79 17 00 Iyi nimero yakira ubutumwa butandukanye ubundi tukakwihamagarira. Ndabashimiye kandi mbasezeyeho inkuru ku Ibendera TV nakagaruka. Mugira amahoro n'amahirwe, Imana ibarinde.